abantu bakomeje kwibaza ibibazo bitandukanye cyane ndetse bamwe bakanagaragaza ko batumva uburyo umuntu ashobora kumira ikiyiko kinini nka kiriya ndi ndimo imbere yanjye ndimo ndakibona nk’iki ikiyiko dore ngo dore mu nda ndimo ndakibona dore ya mo hajye cyakintu ba ya yindi bifotora abantu ibyo mu nda bagita baragipimye neza baragikwega barakizana dore ngo ikiriya mu nda dore muganga amaze kugikuramo aragifashe mu ntoki ikiyiko buyiko Nibajije niba uyu muntu yaramiza ibiryo na cyo akakimiramo nanjye ubuna nicyo ndimo nibaza ibitaravuzeho cyane cyane ku buvuzi bwahawe umuntu wo mu mujyi wa kigali wakuwe ikiyiko mu nda ni imwe mu nkuru cyane cyane ziri kugarukwaho cyane mu rwanda nijyanye cyane n'umurwayi uherutse kwakirwa mu bitaro byaya kaminuza bya kigali hariya ahitwa sehhiika yamize ikiyiko kinini cyane ndetse we abaganga bakabasha kukimukura mu nda wakwibaza ngo abaganga bakoresheje ubuhe buryo kugira ngo bamukurike ikiyiko mu nda kuva inkuru yajya hanze abantu benshi cyane bakomeje kwibaza ibibazo bitandukanye ndetse bamwe bakagaragaza ko batumva uburyo n'impamvu uko byagenze umuntu ashobora kumira ikiyiko kinini nk'ikingiki ni momo n'imbere yanjye akakimira neza kikagera mu nda ahangaha nk'uko bigaragara rero hari ku itariki ya cumi na karindwi z'ukwezi kwa kabiri na makumyabiri na kabiri hari mu masaha y'umugoroba ahita ajyanwa kwa muganga uwo muntu akimara kumira icyo kiyiko ahajyanwa indembe cyangwa hakirwa indembe akorerwa rero ibisabwa byose ndetse afatwa n'ibizamini bitandukanye ubundi ahabwa ubuvuzi nk'uko bisanzwe gusa icyo neza kugeza ubu ngubu ni impamvu uyu murwayi yaba yaramize ikiyiko abenshi ntabwo bari kwiyumvisha impamvu mpamvu yameze iki niba yarabikoze ku bushake cyangwa se ari impamvu cyangwa se ari impanuka mu kugira ngo rero uyu murwayi avurwe byagizwemo uruhare cyane cyane n'abaganga batandukanye barimo rero inzobere cyane mu kubaga gutera rero ikinya n'ubuvuzi bw'indwara z'imbere mu mubiri inzobere mu buvuzi bw'indwara z'imbere mu mubiri akaba nyine n'umuyobozi wa serivisi y'indwara zigogora rero muri chuk ni dr rutaganda eric uri mu itsinda rero ry'abaganga bitaye cyane kuri uriya muntu mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru yavuze ko kuba umuntu yiyamira ikiyiko kinini cyane birashoboka kuko nyine umubiri ukweduka ni purasitike avuga ati ubundi ntabwo bishoboka ko umuntu amira ikiyiko kingana kuriya kuko ni ikiviko cyangwa se icyo bita ni ikiviko kinini dukoresha mu kurya ntabwo rero hari akayiko gato cyane k'isukari iki rero ni kinini cyane ariko kubera ko umubiri wacu ukweduka bibaho yavuze ko kandi ibanga umubiri ukoresheje cyane kugira ngo ikiyiko kingana kuriya gutya gitambuke neza mu muhogo ari nk'iryo nyokoresha kugira ngo umugore cyangwa se abashe kwibaruka ni bwa buryo bukoreshwa kugira ngo umugore abashe kwibaruka nabyo bibaho cyangwa se umuntu abashe nyine gusohora umwanda ukomeye cyane mu mubiri nyamara unyuze ahantu hasanzwe ari hatoya d rutaganda rero yavuze ko uyu murwayi akimara kugera sehshik yakiriwe cyane muri serivisi zishinzwe kubaga indembe avuga ati umurwayi yakiriwe muri serivisi yakirwa nk'indembe uh, nk'abandi muri sehshika ndetse muri iritsinda ry'abaganga babaga bamukurikiranaga rero ririmo rero na mugenzi wanjye dr umugwaneza natali uzobere cyane cyane mu kubaga bafashe ifoto y'imbere mu mubiri babona yamize kiriya kiyiko yavuze ko kandi bamwe mu baganga banze kwemera ibyo babonaga mu ifoto kwa kundi nyiri bafashe muri radiography kuko batumvaga uburyo ikiyiko kinini gishobora kurenga mu muhogo dr taganda yavuze ko uyu mugenzi we rero witwa dr umugwaniza natali yamuhamagaye amubwira ibibazo umurwayi bakiriye afite aramamagara nk'umuntu dusanzwe nyine dukoranara arabaza turavugana ndamubwira nti birakomeye kuko urebye iki ikiyiko gifite hariya aba umuntu afata nyine ari kurya na kiriya rero gice kinini cyane cyo hasi ntibyasabye kumubaga uyu murwayi aba baganga bombi bagiranye ibiganiro bemeza ako nyine bagomba kugerageza uburyo bwose butandukanye kugira ngo bakure iki kiyiko mu nda y'uyu murwayi bakwanga nyine ibyo bakaba bahitamo uburyo bwo kumubaga dr rutaganda yagize ati “Naramubwiye nti uzamuha uwo murwayi uzamuzane mu gitondo turi kumwe tugerageze n'ibyanga uzajya kumubaga yaramuzanye araryama yinjira mu nda ikiyiko ndakibona mbere nanjye nabanje nyine gukeka ko ari akayiko gato cyane ariko nsanga ni ikiyiko kinini yavuze ko kandi hageragejwe uburyo butandukanye kugira ngo ajyane nyine kohereza umupira ibyo bakora nyine mu buryo bwa kiganga mu nda y'umurwayi ndetse buza gutanga umusaruro kuko nyine iki kiyiko cyaje kuvamo bitabaye ngombwa ko abagura uyu murwayi twaciye mu muhogo dukoresheje rero umupira ufite kamera igenda ikwereka nyine amafoto aho ikiyiko kiri uyu mupira rero ufite ubushobozi bwo kohereza umwuka mu nda kugira ngo hakweduke cyane kugira ngo rero ubashe kubona neza ikirimo nibwo rero uburyo twakoresheje ntabwo twamubaze ahubwo kwaciye kimanuka niho baciye kizamuka byose birakunda ibyo byose kandi byakozwe uyu murwayi yabanje guterwa ikinya kugira ngo atumva ububabare bw'ibyari biri kumubaho uyu yaje gusimbuka urupfu urupfu yasanga nk'uwari sinziriye kwa kundi abantu baba sinziriye urupfu rwa mbere yagombaga kugira ni igihe ecyiriye akiyiko byari guhagama cyane cyane nko mu muhogo iyo kihahagama ndetse no mu nkanka ahangaha hasi bikamubuza rero guhumeka urwo rwari ruje nk'urupfu mu buryo bwo kukimira. ariko ubuzima bw'umuntu burahenze abaganga Imana yabahaye ubwenge bukomeye cyane abaganga bo muri hose turabubaha abantu bo kubaha murakomeye cyane kuko ibyo mukora byose mubifashwamo n'imana avuga ati ikindi ki ikindi kumira cyashoboraga ko cyapfumura nyine no mu muhogo noneho ibyo ku muhogo no mu gifu byose bikajya mu gatuza ugasanga byazamutse ndetse n'iruhande rw'umutima n'ibihaha nabyo bikaba nyine byamwica ariko ni naho nyine igihe yakimiraga urupfu rwa mbere yari yarusimbutse ariko amahirwe afite ni uko ubuzima bwagarutse dr utaganda rero yavuga ko kuba iki kiyiko cyari kigeze nyine mu gifu ibyago byo kuba cyakwica umuntu byari byavuyeho kuko n'iyo kigera nyine mu mara gato cyari yari kumubaga bakakimuvanamo ntakibazo ahuye nacyo amahirwe afite nuko iki kiyiko cyavuyemo kigaca mu muhogo kikamanuka nanjye ndibaza ese iki kiyiko cyamanutse giti reba amafoto n'amashusho byose urebe witonze urabona uko ikiyiko gifashe aho kiri neza indani mu nda y'uyu muntu ndibaza nanjye ibi bibaho abaganga nabo abo kubahwa